mu ironeza abakunze televiziyo rwanda nizere ko mwakomeje kunogerwa na gahunda zinyuranye mwakomeje gukurikira hano kuri televiziyo rwanda nyine uyu rero ni umwanya w'ikiganiro izingiro ry'ubukungu nkuko mubimenyereye buri wa kane ku isaha ya saa tatu tubagezaho ikiganiro izingiro ry'ubukungu ikiganiro kigaruka ku ngingo zinyuranye ziba zivugwa mu rwego rw'ubukungu n'ubucuruzi ni ikiganiro mugezwaho nanjye wabyeje nete ariko mbande kumwe na mugenzi wanjye di ruziga imane masantura nangereka na mfata uyu mwanya mbasuhuze mbashimira ku mahita mu meza mwagize y ukomeza gukurikirana ibiganiro bitandukanye bitegurwa hano kuri televiziyo y'rwanda mukanya turaza ku ngingo y'uyu munsi turi buganireho mu kiganiro izingiro ry'ubukungu aho uyu munsi mu buryo bw'umwe hariko turi bugaruke kubijyanye ku bijyanye nimurikagurisha mpuzamahanga ry'u rwanda cyangwa expo nkuko maze kubimenyera ryatangiye mwaka w' turaza kureba imibare ifati kandi tu tunarebe umwihariko w'uyu mwaka dufite umusesenguzi ariko mbere yaho gato ngira ngo Jeannette hari ibanga ry'ubukungu yego hari ibanga ry'ubukungu mu kanya gatoya tugiye kugarukaho tubasangiza ubwo twizere ko hari icyo muri buryo ugira kuko nicyo tuba tugamije muri aka gace twise ibanga ry'ubukungu mu ibanga ry'ubukungu uyu munsi rero twifuje kugaruka ku bijyanye no gukora amavuta ariko atari aya mavuta dusanzwe tumenyereye ahubwo ni amavuta y'umwimerere akoreshwa cyane cyane usanga akoreshwa mu kuvangwa n'imibavu cyangwa se muri za parifuum abari nka baze ya za parifuum zinyuranye ariko akanakoreshwa no mu bundi buryo masatura abantu bajya bagira ibibazo nk'ibinyenzi bitera mu nzu kubera wenda impamvu zitandukanye cyangwa se no kwirukana imibu amwe muri aya mavuta ashobora kuba yafasha mu kubirwanya ndatekereza ko ari ikintu cy'ingenzi niba dufite ibibazo nk'ibyo ngibyo by'udukoko dutandukanye Uh, tuba tugaba igitero mu rugo rwawe mm. hakaba abatangiye kubona ibisubizo cyane uh, cyane hano mu rwanda uh, mugihe byashakishwaga kenshi mu bihugu by'abarabu bigaturuka kure bikajyamo ubwikorezi bikajyamo uh, ndetse n'imisoro n'amahoro bigatuma igiciro bikugeraho kiba kiri uh, hejuru uyu munsi bisubizob byatangiye kuboneka hano mu rwanda ariko uh, ni somo kuba kuri mirimo bashobora gukura amasomo aha ngaha ku buryo nabo bashobora no gutangira ibikorwa nk'ibi ngibi reka tubikurikirayo ni ikirezi natural products nibo bakora ayo mavuta bafite ngo n'intego yo kuzatangira gukora za papa nyine mwajyaga mugura mu mahanga bakaba bazikorera inaha ariko twibanze twebwe kuri ayo mavuta bita wili esansiyeli cyangwa esensho orizi mu ndimi z'amahanga turi ku ruganda rutunganya amavuta azwi nka esansiyeri cyangwa essential oils mu ndimi z'amahanga rwashinzwe n'ikigo cyitwa ikirezi natural porodagiti ni uruganda ruherereye mu murenge wa gahara mu karere ka kirehe rutunganya ibimera binyuranye aribyo rukuramo ayo mavuta ibi byatsi mureba hano ngira ngo hari ababizi abenshi babyita nyiramukano twari tumenyereye yuko byakoreshwaga bigirukana intozi ha hantu habaga hagaragaye intozi abantu babirambikagaho zigahunga uyu munsi byahindutse bizinesi muri uru ruganda nk'umwe mu baturage bimaze kubakira ubuzima twigeze guhura ubwo twerekezaga ku ruganda ari n'igare muramubona mu mashusho ari n'igare agenda abicunga aba yazindutse ajya kubihiga reka tumwegere kugira ngo atubwire icyo bimaze kumugezaho ariko unadushushanyirize umunsi wawe kuva mu gitondo ubyutse kugera kuri uyu munota uza hano ku ruganda eee nabyutse ba nyitabana bakize emanweri nabyutse saa kumi n'imwe njya kubishaka ungeze hano ni saa migejeje hano saa munani n'iminota ine Eh, uh, twari tumenyereye ko nyiramonuka nabi tuzibona mu bihuru ndetse bakazikuraho mu gihe bagiye guhinga babijugunya wabwiwe nekiko ari imari eh, uruganda rukigera hano babanje kutuganiriza barabitubwira yuko tugomba kujya kubibashakira yuko bagomba kujya babikuramo amavuta bakaduha ama none mm. eh. ubu bimaze kukugeza kuki umaze igihe kina n nuru n'uruganda bimaze kukugeza kuki maze imyaka itatu nkorana n'uri ruganda mu rugo nta kibazo mfite mu mibereho mfite ari umudamu ari abana icyo bashatse cyose barakibona kuko ndakibahambanakoreye amafaranga nyira <coughs> munokanabih <coughs> abana bakizzanye zivuyemo ibiro ijana abibiri bivuze ko zifite agaciro k'ibihumbi bitandatu njakumyabiri ymafaranga y'urwanda kuko ikiro kimwe kibarirwa amafaranga mirogo itandatuayy hejuru niamavuta amazinaundrai aya ni amavuta avuye mu byatsi nka biriya aha abana bakize agejeje ku ruganda ari aribyo bita nabi cyangwa tajeti ariko se kugira ngo aboneke binyura mu yihe nzira uko mwabonye uriya musaruro uriya mugabo azanye tuwuzanye tuwushyira imwe muri izi nkono batekeramo ni uburyo bwo gufata wa musaruro tukanyuzamo umwuka turibone hasi hariya ni nkono twayita nk'inkono ibirimo amazi ariko hagati y'amazi naho umusaruro uri hasigaramo umwanya ntabwo dufata amababi ngo tuyashyire mu mazi nk'uwayinikamo ahubwo ya mababi ducanira amazi amazi akabira wamwuka ukazamuka ukajya muri ya mababi ukazamuka n'amavuta unyura mu mababi umwuka wo uzamuka utarajya utarabona amavuta ariko uko uzamuka mu mababi niko ugenda mwuka cyangwa yampumuro uyifata nayo nayo igahinduka umwuka impumuro ni umwuka noneho bikazamukana bikagera nko muri iriya tuyo murimo kubona hariya iyi nkoni iba ifunze ku buryo nta mwuka na muke wayicika kuko uramutse ucikitse ukajya hanze ni ukubawo ngo tuba dutakaza amavuta noneho uwo mwuka ukagenda w'amazi uvanze n'impumuro ukanyura mu y'inkono yindi ikonjesha iyo nkoni ikonjesha irimo amazi ariko iriya iriya iragenda ikaba izinze uburyo umwuka umanuka buhoro buhoro noneho ukagenda uhura na bwa bukonje buturutse mu mazi wa mwuka ukagera hasi wahindutse nayo nk'amazi ayo mazi aba avanze n'amavuta inkono bafite ku ruganda ijyamo ibiro magana atatu bicanirwa mu gihe cy'amasaha atandatu bikanyura muri iyo nzira yose umuyobozi wa ikirere natural Products amaze gusobanura ni uruganda rukora amasaha makumyabiri n'ane kuko nyuma yayo masaha atandatu gukuramo ibyatsi bimaze gutunganywa bifata isaha hagahita hajyamo ibindi ku buryo bashobora guteka inshuro eshatu ni inzira ndende kandi isaba kuba ufite umusaruro uhagije kuko mu biro magana atatu bya nyiramanuka nabi havamo hagati ya mililitiro magana atandatu na magana arindwi z'amavuta gusa ayangaya turangira gukura amwe aya mazi neza dushobora kuyashyira ari mu gacupa nk'aka ngaka aka ngaka ka kutagere teranga afite hano aka ngaka ubu ni ntaya twashyizemo rwose kajya ku isoko nta nta kindi twayakoraho ijana ku ijana ni amavuta ya mutarantuka cyangwa se tukayashyira mu majerekani nayo tukohereza ku baguzi bacu bo hanze y'igihugu nk'ubu aka gacupa ka mininoture cumi n'eshanu kagura nga aka tukagurisha ibihumbi birindwi hariya ibiro by'ikirere kigali kagakora gute isa umuntu ibingana gute kugira ngo umuntu yumve byibuze agaciro kabyo n'ibiba n'imbaraga zose zibazagiyeho akangaka nk'uko mubibona gukuramira litiro magana angana na makumyabiri magana arindwi mu biro magana atatu urumva ko nka konsantarase yayo ni ijana ku ijana bigusaba gukoresha twa gute dutoya cyane nka dutatu tune turahagije mu mavuta cyangwa mu kindi kintu ugiye gukoresha mu kindi kintu ugiye gukoresha nka mutarama ukayirukana inyenzi cyane abantu bagira ibibazo by'ingenzi iyingiyi aho zigeze inyenzi ziriruka ziranapfa cyangwa se n'utundi dusimba ushaka kwirukana aho ushobora kuyakoresha usibye ko afasha no mu myanya y'ubuhumekero abantu bashobora kuyakoresha bafite ibibazo by'imyanya y'ubuhumekero ntabwo ari imiti banywa ibyo ni ibintu tugomba kwirinda no kwihumeka ibi byatsi bya nabi, kimwe n'ibindi birimo jeannio umukecayi pacuri na homaha nibyo bivamo amavuta akemura ibibazo binyuranye birimo iby'uruhu ubuhumekero no kwirukana udusimba nk'imibu n'inyenzi umuyobozi wa kirezi natural Products avuga ko kuza gushinga uru ruganda mu murenge wa gahara ahanini bifuzaga kwegera abaturage bafite amikoro make kugira ngo babazamure umwe mu mirima twasuye twasanzemo igihingwa cya pacuri kivamo amavuta yifashishwa cyane mu gukora imibavu ni igihingwa kiramba bivuze ko gitanga n'akazi mu gihe kirekire ubwa mbere tugihinga kigira amezi atandatu amezi atandatu iyo tuyashoje n'icyo gihe dusarura ubwa mbere nyuma yaho nyuma yo gusarura nyuma y'andi mezi atatu turasarura ni ukuvuga ngo mu mwaka dusarura inshuro enye dukoresha ikintu cyitwa sikateli kimeze nk'umukasi tugakata dutya tugakuraho akadonke tugakataho hamwe n’akagatije naya mababi nyine ubu gishobora gusarurwa nk'imyaka icumi ntakibazo izi zigize imyaka irindwi izi mubona zigize imyaka irindwi tuzisaruye kuko urabona ko dusasira ushobora kwibaza ngo ni isaso n'iyiki isaso ikintu idufasha ubu muri periyode cyangwa se muri iki gihe cy'izuba iyo twuhira isaso ituma amazu atinda mu butaka icya kabiri noneho irya vaperi izamuka mu gitondo nayo igatuma mu butaka haba nk'ubuheheri ikimira n'imirasire y'izuba kugira ngo ubutaka butarushaho gushuha akazi nkora muri iki gihingwa cya pacuri mu gusarura se cyangwa mu kubagara kugira ngo tubone uko twohereza umusaruro umeze neza iki gihingwa se wari usanzwe ukizi wari usanzwe uzi ko gihingwa bimeze gutyo usabana ntago nanone uzi gihingwa naje gusaba akazi ku buryo bagihingwa nange ndabimenya nkomeza akazi none umaze igihe kingana icyo ukora hano ukurikirane igihe kihingwa bimaze kukugeza kuki maze imyaka ibiri imaze kugeza kuri byinshi amatungo imaze gukuramo ihene n'agasambu nyine umuntu agakodesha cyangwa se akagura mu gihe nyine ugenda umaramo iminsi iminsi ugenda ugera kuri byinshi nubwo uru ruganda rukoresha imashini cyangwa ibikoresho twavuga ko bitagezweho si uko badafite ibigezweho cyangwa ibijyanye n'igihe ruganda twaruguze muri bibiri n'icyenda twifuzaga kubona umusaruro uturutse nko muri hegitari jane za jeranim ko jeranm iyo twatangiye mashini rero ni shodiel cyangwa boiler ishobora gukora vaper cyangwa stim ariyo n'ubundi tunyuza mu mababi ariya jeranimu arayinturusu mutaranuka kugira ngo akure amavuta muri bya bihingwa nk'uko mwabibonye hariho dushobora gupima temperature bushyuhe bw'amazi dushobora gupima kresiyo cyangwa pureshya ariyo ituma nyine wamwo gusunika muri bya bibabi amavuta akaba yavamo ariko uko bigaragara ntabwo twabonye umusaruro uhagije uru ruganda ubundi rushobora gukora ku munsi hagati ya toni cumi n'eshatu no kugeza kuri makumyabiri nk'uko murabona ziriya nkona ebyiri zishobora gukora imwe barimo umuntu arimo kudisitira mu ruhande rumwe yindi barimo kuyuzuza mwe byo iyo rero nta musaruro mwinshi uhari kugira ngo tubicane byadutwara imbaraga nyinshi kurenza ibyo dukura none ni iki cyabaye byagenze gutya kugira ngo mube mwarazanye iyi mashini mwize musaruro mpuboneke habuze icyo ariko muna atubwira ni kimwumva cyakorwa kugira ngo igishoro mwakoze kidapfa twifuzaga nyine ahantu hanini ho gukorera ko nababwiye twabonye hegitari mirongo itatu n'eshatu turabishimira leta minisiteri y'ubuhinzi ariko twashakaga yabura hegitari ijana ntabwo zabonetse birumvikana ibibazo by'ubutaka yenda turabyumva ariko iyo tuza kubona ahantu hanini aha twari kuhabyaza umusaruro reka noneho twinjire mu ngingo yacu nyirizina uyu munsi twa twabikomejeho mu ntangiriro ko tuza kwibanda kuyimurikagurisha mpuzamahanga ry'u rwanda ryujuje imyaka makumyabiri n'itanu cyangwa se riba ku nshuro ya makumyabiri na gatanu murabizi ko mu kiganiro izi nkengero ry'ubukungu tuba dufite umutumirwa ugaruka kuri iyo ngingo uyu munsi ariko tukagira n'imibare twifashisha mu rwego rwo kurushaho gusobanukirwa neza cyangwa se kubereka mu buryo bufatika ibyo tuba tuganiraho umutimirwa wacu rero w'uyu munsi ni ntagengerwa teonesite akaba ari umuvugizi w'urwego rw'abikorera cyangwa se psf umwiriwe neza tubahaye ikaze turakoze cyane duhe tunatangira tubabaza tuti muri iyi myaka makumyabiri n'itanu imurikagurisha mpuzamahanga ry'u rwanda riba cyangwa se ritegurwa riba buri mwaka twavuga ko ryagize uruhe ruhare cyane cyane mu birebana n'ishoramari yego murakomeza ku ruhare muri rusange ku by'umwihariko ku gukurura abashoramari mpuzamahanga turakoze navuga ko imurikagurishwa

ikiciro cya gatatu navuga kirimo bandi bahageze bakabona abanyarwanda basho gukorana nabo ku buryo nubwo wenda bizinesi ye ngo yezane mu rwanda ariko ugasanga n afite umunyarwanda umuhagarariye ukora ya business navuga ngo ibyo byiciro bona byagiye bivamo kandi ugasanga byaragiye binafasha uri epeo yatangiriye Rwanda ntabwo bizinesi abantu bari bamenyere ko u rwanda rwa bizinesi rukweto tukiva muri jenoside yakorewe abatutsi abantu bafite ibibazo bumva u rwanda atari igihugu cyo gushoramo imari ariko uwaje akabona abahora umwakiriya akabona bizinesi irakunda ntabwo ngo byanatinywe n'abandi babona abandi bagenzi babo bagiyeyo bakagaruka Yeah, okay. hari nab kuba baraje na ataje muri expo ariko kuko azi ko kanaka yaje kandi yakoze bigakunda mm. nava ngo ryafunguye amarembo atuma rinatinyura abashora imari n'abaza gukorera bizinesi mu rwanda kuko babonye aho binjirira mm. bakabasha gukora bizinesiwenda mm. mm. uh, mu buryo bw'imibare mu kanya ariko umwarimu uh, nabikomoje muti yashoboraga kuza niyo atahita uh, we uh, ushora iyo mari mm. ariko akaba yakorana n'umunyarwanda cyangwa se abanyarwanda bakagira abo ibyo babhungukira mu birebana no gukora nibyo nifuzaga nanone kubabazaho kuba abo bashoramari cyangwa se abo bacuruzi baturutse mu mahanga baza bagakorera mu rwanda inshuro nyinshi bibari byumwe bitatu byose bagaragaza ibyo bakora imikorere yabo hari icyo twavuga abashoramari n'abacuruzi b'abanyarwanda babigiyeho navuga ngo babigiyeho ibintu byinshi ari by'imikorere muri bizinesi uburyo abantu bakira abandi uburyo bita ku bakiriya uburyo baganira n'abo bakorana ariko navuga ngo no ku ruhande rwa tekinoloji cyangwa se kwigira ku mikorere y'abandi cyane ko buryo iyo uje ugasanga umuntu mukora bimwe icyakora ushobora kumenya cya mbere no kubanza kumenya aho ufite intege nkeya ikindi cyagiye kibamo iyi mirikagururwa ryacu icyo wenda ryinihariye hazamo n'abafite tekinoloji inshyashya zigezweho hari abamugana ati imashini nshyashya nakoresheje ntigena akoraga ji twirwanaho tugira ariko nagera nkabona imashini ibikora umuntu yaje kugira agahita ahindura imikorere akafata ya mashini abandi iki bavuga ko bigiyemo ni ukubasha kubona uburyo umuntu acuruza ikintu gishobora kuba ari kimwe n'icyawe ariko yagipfunyika yagitunganya neza ukabona ko gifite agaciro pakejingi hari abantu bakubwira ati ngewe ibi bikorerwa mu rwanda harib ari byiza nibitumaze kugana mu kigalo abona ko amavuta barava batibohereza no mu mahanga ariko ugasanga umuntu abonye uburyo bifunyitse hari undi uzana niba idafite n'agaciro nk'aka kandi ko yapfunyitse neza ku buryo navuga ngo bigiyemo ari kuri tekinoloji ariko n'uburyo bwo gukora bizinesi bivuze ko byanateje imbere ibikorerwa mu gihugu byakuteje imbere ibikorerwa mu gihugu kuri ubwo akora aho ngaho bagiye bigiraho n'izo tekinoloji zajemo ariko na za ngana zagiye ziza kuko iyo ji ikagera mu gihugu usibye n'ubundi no kuba yanazana uburyo bwica nako ko n'ibikorwa by'ikora ariko burya uruganda iyo rufungutse runagira izindi rusa nk'aho rwikurura mu mpande ku buryo rushobora gutuma hari n'izindi zivuka ko urwara ntirwahageze cyangwa se niziza zije kuruha ibyo rukenda kugira ngo babashe gukora masantura barabimenyere uh, ko mu izingiro ry'ubukungu ntabwo twavuga ibintu bidafite imibare mu rwego rwo kugaragaza ibifatika yarabikomojeho ati mari bagiye biyongera cyane cyane niabaturutse hanze ariko byanateje imbere n'abaabacuruzi cyangwa se mari bo mu gihugu Nibyo ni ukuvuga ngo mu mibare ifatika itwereka yuko iyo ikintu kitari cyiza ntabwo kigira ubwitabire bukomezaho abantu bashobora kubyitabira neza bwa mbere bazi ko hari igitangazo bagiye kubonamo ariko mu myaka yakurikiraho ukagenda ubona ko hagenda abantu baduhuka byaba bigaragaza yuko igitekerezo Uh, icyo -bit, bari biteze muri icyo gitekerezo bategeze bakibona ariko mu mibare dufite uyu munsi mu bijyanye n'ubwitabire ubwitabire kuri abo baza kumurika ibyo bakora umunsi ku wundi yaba ari abaturutse hanze ndetse n'abo mu gihugu ndetse n'ubwitabire bw'abaza kureba no kugura kuko ni imurikagurisha n'abaza kureba n'abaza kugura nabo bigaragara ko biyongereye duhere wenda ku mibare y'abaza kumurika y'uko mu uhereye imurikagurisha ritangira mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo cyenda na mirongo cyenda n'umunani bigaragara y'uko abamurika abo mu gihugu imbere batangiye ari ijana na mirongo ine hanyuma mu mwaka wa bibiri na kabiri ubwo nanze gushyiraho imwaka kundi byari birebire cyane ngenda nsimbukaho byibura imyaka ine mu mwaka wab bari bageze ku ijanana iaa na batatu mu bari bageze kuijana na man6 mnani mu bari bageze kuri maganaatatu na aanu mu mwakaw bari bageze kuri magana abiri na mirongo babaye magana abiri na mirongo itanu na batatu habayeho kudohoka muri bibiri na cumi na kane muri bibiri na cumi n'umunani babaye magana atatu na cumi na batandatu muri bibiri na makumyabiri na rimwe habayeho kudohoka yaba mu b'imbere ndetse n'abo hanze muraza kubibona kubera mu mwaka wa bibiri na makumyabiri bibiri na makumyabiri na rimwe kubera icyorezo cya kovide cumi n'icyenda ndetse iyi mibare reka tuyerekane dushingiye kuri bwa buryo dusanzwe tubyerekana kugaragaza ka gakoni kacu cyangwa wa mugozi wa urazamuka cyangwa uramanuka imibare irimo iratwereka yuko mu bo hanze batangiye ari makumyabiri n'icyenda gusa ubwo birashingira ku kumenya no kwizera makumyabiri n'icyenda mu mwaka w'abakurikiyeho bari bamaze kwikuba inshuro zikabakaba

badohotse mu mwaka wa bibiri na makumyabiri ndetse na bibiri na makumyabiri na rimwe kuko babaye mirongo itandatu na barindwi bitewe na cya cyorezo tuvuze cya covid cumi n'icyenda niba hari n'izindi mpamvu wenda umusesenguzi washaka kudusobanurira ko abikurikirana umunsi ku wundi mu ruhande rw'abitabiriye mu bijyanye no kumurika ni ahangaha n'aba ngarukindaza kuza kugaragaza n'ubwitabire bw'abaje gukurikirana wagira ngo wabikomozaho ho masantura kugira ngo turebe niba wenda yahita abisubirizaho rimwe ku birebana n'abitabira baje guhaha cyangwa kureba imibare iratwereka yuko naho habayeho kuzamuka ukuyeho aka gakoni mubona ko kamanutse mu mwaka wa bibiri na makumyabiri ndetse na bibiri na makumyabiri na rimwe bivuye ku itumbagira bibiri na cumi n'umunani bibiri na cumi n'icyenda hakaba kumanuka kuri bibiri na makumyabiri bibiri na makumyabiri na rimwe bitewe n'icyorezo cya kovide cumi n'icyenda biragaragara yuko imurika rigitangira abitabiriye bari ibihumbi jana nachimge, ka na kimwe barazamuka mu mwaka wa bibiri na kabiri bari bageze ku bihumbi ijana na mirongo irindwi na kimwe mu mwaka wa bibiri na gatandatu babaye ibihumbi ijana na mirongo itandatu na bitanu Uh, mu mwaka wa bibiri na cumi babaye ibihumbi ijana na mirongo irindwi n'icyenda mu mwaka wa bibiri eh, na cumi na kane babaye ibihumbi magbri itandatu mu mwaka wa bi bari ibihumbi maganaatatu mirongo itandatu n'icyenda hanyuma nibwo tubona uku kudohoka kugaragara mu mwaka wabbi u rime kubera icyorezo cya covid- urumva ko guhera yitangira kugeza mu mwaka wa bibiri na cumi bari bamaze kwikuba inshuro zirenga eshatu hafi enye yego biragaragara mu buryo bw'imibare yabikomeje yego icyorezo cya kovide cumi n'icyenda cyagiye gituma habaho iryo duhuka ariko ni ibintu byumvikana gusa umuntu yakwibaza mwari mwarimwe nk'ababikomozaho muti iyo umuntu yazaga mu gihugu akabona bigenze neza subje aragarutse n'undi byatumagagira ariko ni izihe ngamba zindi cyangwa se ni ibihe bindi byakozwe byatumye nyine abitabira baba ari baje kumurika ibikorwa byabo baba kureba cyangwa guhaha bagenda biyongera umunsike wundi navuga ngo ni ntibimuriraneho y’ibintu byinshi kuko imurikagurisha burya iyo unarebye usanga umuntu yarifata nk'igipimo cy'ubukungu uko bwifashe ari ubw'igihugu ari n'ubw'isi burya ni nk'ifoto iba ikwereka ngo ubucuruzi buhagaze gute kuko iyo umucuruzi afite amafaranga afite isoko afite ibintu bishyashya yahanze yifuza kujya kubigaragaza yifuza guhura n'abakiriya kugira ngo abashe kubagaragariza n'abaza gusura nabo ni uko bimeze ariko iki ni ikintu cya nava ngo cyagiye kinongera ari abaza mu rwanda baje kumurika abanyamahanga icya mbere ni icyo mu ndimi z'amahanga tuvuga ngo ni business environment yo mu rwanda kubera ko wazaga agakora agakora neza espire gaba gakabwira mugenzi bati hari ahantu nabonye business mm -hmm. nko muri uyu ya mwaka yagaragaje 2018 hari abantu benshi baje bavuye muri muri Egypt barishima cyane 2019 bazanya abantu benshi cyane bavuye wabo wow. mm -hmm. yahagira akavuga ati dore nahangaha ne ukabona ko kuba yahageze agasanga uko igihugu kinwakiriye ko business iteye bituma nabo ubwo ajya gukora navuga ngo ni ni ning, ning, gushishikariza abantu kuza kwitabira aho ni kuva mu mahanga bazaga basanga igihugu uko giteguye kubakira uko bizinesi iteye n'abakiriya bahari urabona ko n'abakiriya bagenda bazamuka bagenda bazana abandi ikindi cya kabiri rero none kuko kuba mu rwanda navuga ngo byahereye ku n'uko ubukungu bw'igihugu bugenda bukura havuka ingana nshyashya havuka ubucuruzi bwinshi noneho bikanatuma n'abantu banagira uburyo bwo guhanga udushya bifuza kugaragaza navuga ngo nkuko niyo mibare bigaragazaga uko ubucuruzi ku isi no mu rwanda byagaragaza bimeze neza no mu mibare y'abitabira baje kumurika yaragaragara ko izamuka aho bibaye ibibazo ukabona biramanutse navuga rero ngo muri rusange ikintu cyatuma imurikagurisha rikura n'ababyitabira baba benshi ni uburyo igihugu kitegura kwakira abashora aba mari mm. hanyuma hakazamo no kukimenyekanisha kuko burya nanone iyo utamenyekanishije byiza ufita nigihe batabimenya ko hayahabaho n'uburyo n'ibihugu dufitanye ubushuti n'igihugu cyacu ariko utuba dufitanye n'amasezerano bihagarariye abikoreramo muri ibyo bihugu tukabagezaho amakuru tukababwira baze kwitabira tukababwira uko byagenze bigatuma abantu abanyamuryango aba, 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 bati no murwanda tuimo turakorana bimeze gutya mm. vuga ni niikintu kingenzi kuko ubwo cuti gusinyana amasezerano n'inzego zihagararye bikorera muhugu bitandukanye byanatumye nabyo tubasha kubageza amakuru no kuba bizeye ati nitunajyayo dufite tu bashoora gutukurikirana bakamenya cyo byagenze mm. mm. uh, hanyuma noneho kubirebana no kudohoka byagaragaye uh, ko ari muririya myaka n'ubundi uh, yaba urwanda n'isi yose uh, icyorezo cya covid 19 cyari gikazi hari ha, hariizindi mpamvu zatumye uh, iidhok ribaho avugahainibijyanye uh, uh, na covid kuko an'abanyamahanga ukiebashakuza ugasanga igihuguabo harafunze cyangwa se amabwiriza arasaba ko ya mutwara igihe kitatuma muri business yunguka ku banyarwanda nabo bwari uh, bwagenze gahoro ariko kumibare gusura navuga ya, ngo na yagabanyijwe n'ingamba zari zarageze zifatwa zifatwako ari gihe nkgbu eipo ari ningiza ejo bundi tuba dutangira saa tatu mu amasa ine saa sita muri wikendi kirag harimo igihe twatagaga saa kumi nebyiri ni ukuvuga igihe abantu bagakwiye kuba baje gusura akaba dufuze bigatuma nabaza gusura baba bakeya ariko ubungubui bizagenda bizongera bizamuka navuga ngo inaho tuzabasha no kubona koko niba ubukungu urimo bugenda buva mu kibazo cya kovide yari yateye cyane kuko bizinesi zisa nkaho nubabaga afite n'ibyo akora yatinyafati ntagenda ejo bikaba birahagaze kugira ngo turabure iminsi mike kugira ngo iyi Expo mpuzamahanga y'u rwanda itangire ntabwo ntekereza ko bikiri ibanga ibyo byose murabizi cyangwa mushobora kugendekereza mu buryo busa bukabakaba bwa nyabwo burenga mirongo icyenda ku ijana yuko muzi abazitabira ku gipimo ari abanyamahanga ndetse n'abanyarwanda navuga ngo imibare ubu ngubu tumaze kugeraho iragaragaza yuko ntitutanagira no ku gipimo kiriya bibiri na cumi n'icyenda ariko tuzatura hafi ya bibiri na cumi n'umunani kuko ubona abitabiriye ugarutse mu mibare y'abitabiriye nka bibiri na cumi n'umunani urabona ko abantu magana atatu na cumi na batandatu bavuye mu rwanda n'ijana na mirongo itatu na batanu bari bavuye mu mahanga iyo ubonye abamaze amaze kwiyandikisha ubwo impamvu ntanakubwira ngo umubare ni uyu nguyu abayandikisha bavuye mu mahanga ubu tumaze kugira ibihugu makumyabiri yongera kugana bikaba makumyabiri na kimwe y’abantu bazaza ariko nk'igihe usanga hiyandikishije ikigo gishinzwe guteza imbere ubucuruzi mu gihugu kirekire cyahagera tugasanga gifite abantu nka batanu cyangwa batandatu cyazanye imibare akenshi tubona bamaze kuhagera nko kuwa mbere ku rwego rw'izatanya kwa kabiri iyo mibare zaba yamaze kumenyekana ariko iyo urebye usanga imibare iyandikishije imaze kurenga kure abari baraje bararushize ikindi navuga ni uko n'abazubona noneho

muri iyi minsi bijyanye na covid cyangwa se ituma itumanaho mpuzamahanga yo gutwara ibintu bamaze no kubitegura bakabijya kuko nkmuri za esipo twagize muri gege cya covid hari nk'uwakubwiragati ikamyo yange yahageze yasyizwe ngo turangize kandi bamaze bibiri kubera ko yahuye n'ibibazo amakamyo yahagaze ubwato bwagize ariko ubona ko bamaze no kubyitegura umwarimu ukomeje ku mubare w'ibihugu ibyo mu mahanga kongera u rwanda bibiri makumyabiri na kimwe ariko ibigo byo mu rwanda by'umwaba mwamenya umubare mwagenekereza navuga ngo ibigo byo mu rwanda ubungubu ibyo dufite nabyo biri hejuru ya magana atatu iyo ubyiyandikishije ikintu wenda tutari twamenya neza ni ukuvuga ngo magana atatu na batatu n'ibice bihinga ariko imibare dufite ubwo naho natangeho n'ubusobanuro kugira ngo bumve impamvu imibare iba itagize hari n'abantu baza bafashijwe n'ibigo bimwe na bimwe nka rdb kavuga ati tugira ugufasha abantu mu cyiciro iki n'iki ikandikisha ariko ngo kugira ngo imibare yabo tuyimenye tuyimenye ba bantu yamaze kuduha lisite yabo icyo gihe baragira ariko iyo umaze kureba imibare dufite niyo mpamvu navuga ngo ntitutagira imibare iri igeze kuri bibiri na cumi n'icyenda kuko nabwo haba hari abantu benshi bitabiriye tuzajya kuri bibiri na cumi n'umunani kuko abantu ukurikije uko biyandikishije ukurikiza abantu barimo baza bimeze neza uko abo bantu bagenda biyongera uko uwo mubare w'abitabira baza kumurika bagenda biyongera ni nako n'abaza kureba cyangwa se guhaha ibyo abamurika bafite wiyongera bivuze ngo naho imurikagurisha mpuzamahanga ribera uko hangana bigenda bitekerezwaho hari umushinga wakomeje kugenda uvugwa wo kwagura gushaka kandi hantu imurikagurisha mpuzamahanga ribera hagutse bituma nyine binatanga amahirwe yo kwakira abantu benshi kurushaho kongera ngo umurusheho no kuba hari igihe umushoho uvuga ngo ntitwarangije kwakira abantu umushinga wo kubaka ahantu hagutse kandi hanagezweho byaba bigeze hehe murakoze navuga ngo uyu mushinga si no kuvuga ngo ni icyifuzo twageze ahubwo twari tugeze mu gihe cyo kuba ari ngombwa ko tubikora ho expo wenda nanatangire ku ntangiriro yayo yatangiye ibera sete andire bigeze abona sete andire ntabwo igikwiriye kwakira ijya mu mashuri igenda igera kuri sitade bageze abona ntibikunda ku byo yageze ari igikondo rero muri iya myaka ya bibiri cumi n'umunani ibicu na karindwi cumi n'umunani cumi n'icyenda hari n'aho byageraga tukavuga tuti abantu ntibari bukunde kuza tugahagarika kwakira ariko noneho gusura hari iyo byageraga abantu tukabona ntago babasha no kugenda bigasaba ko dushyiramo inzira nyinshi bikagera guteruka ubona n'ubundi aho bigana ntago umuntu aza ngo yisanzure aha uko bishaka aganire n'umuntu ashaka kuganira cyangwa se n'umuntu yanaza ndashaka sitade eshanu icumi kubera ko mfite imashini niki ahubwo tuti ntabwo zigihari bituma aribwo hagize igitekerezo cyo kureba ahandi hantu dushobora kwimurira expo icyo gihe twabonye gahanga hafi y'aho bari ziriya sitade ya cricket naho bavuga sitade y'umupira yagombaga kujya dutangira gutegura kuba twanahakora haba inyigo haba n'ibishushanyo ku buryo n'ibyangombwa byo kubaka byari byamaze kuboneka ariko hajemo korona ubukungu bw'isi bwose bugezeho ukabona yuko bisaba kongera gutekereza ukavuga ikihutirwa muri iki gihe ni ikihe ariko ntekereza yuko ntabwo ari umushinga wahagaze ko n'ubundi buto cyashakisha n'abashoramari cyane cyane ko byagaragara ko ni umushinga munini udashobora gukorwa n'urugaga rwonyine bisaba ko hagira abahuriza hamwe tugashora imari ariko gahunda dufite ni uko iimurikagurisha ubu gubu tunagira sino kuvuga ngo kuri kurini dufite gusa ahubwobuibomaukish tutabasha nuko hari hateye twashaka kuba ahantu mpuzamahanga kuburyond itsakumurika imodoka azkuba maurikagurishwa ya tekinoroi ugasanga uburyo hateguye ahoautumammashiiida miiotatekereza nd ako bitazahagarara nub umushinga uhagaze gute umushinga uko uhagaze ngubu navuga ngo usa nkaho wadindijwe na corona ku buryo n'inyigo zari zarangiye tugiye gutangira kuba batunganya aho bakorera ariko bisa nk'ibihagaze ari nigihe bishobora kuzaba kabaho no gusubiramo inyigo kureba se kuko buryo nyuma y'imyaka niitanu gushora amari aba ari bibishije nicyo naringe ibikomuza muvuga ngo ikorano ubwayo yahindiye imitekerereze n'imigenzi turi mu bihe bishya ibyo bita new normal ndatekereza ko ntabwo twavuga yuko wari warukomeje no ku ikoranabuhanga ntekereza yuko mwagira icyo muntu abivugaho ko mu bindi byiciro ubona ko ikoranabuhanga ryazamutse n'ubwo korona ifatwa nk'ikibazo ariko yasembuye izamuka ry'imikoreshereze y'ikoranabuhanga ku bijyanye no kumurika no kugurisha bimeze gutega navuga yuko bya wenda ntabuze no kuri imurikagurisha ryacu gusa nandi mpuzamahanga hano hanabaho no kugerageza gukora imurikagurishwa riri virtuwe cyangwa abantu bareba ukaba wanafungura sitande ziri kuri kopiyuta umuntu akareba agasura rero no kuganira bikaba byakunda zagiye zigeragezwa ariko burya kenshi ubona abantu usibye navuga ngo abantu bakiri mu myaka mike nibo babasha kwisanzura cyane ku abakiri batoya ariko usanga akenshi nubwo byaba byiza gute ntibisimbura yambona nk'ubone ahubwo bukintu dutekereza no kuvana ni gute noneho n'ibinahari bishobora kugera ku bantu benshi dukoresheje buhanga kuko twabonye yuko harimo igihe umuntu arimo muukarusim muri aziya iburayi ari hano mu rwanda bivuga yuko natwe tubikoze neza ushobora kuba atanaje ari muri amerika akaba ynaeba ibintu mu bikorwa muwanda kooa kubaha isoko ibyoibyo tuo dutekerezaho aik usana oua infrastrtre zihari ntabwo byorohye kugirawanabasha gukora iyo nuza muburyo bworoshye ariko tuagenda tua tubyigaho ikindi tunabona kinakeneweho nuko n'abacuruzi cyangwa baniga no kujya kuri iyo koranabuhanga ushobora no kubitangiza ugasanga bashyizemo amafaranga menshi ariko icyo bigezeho bitarajya ariko ni ikintu twabonye ko gikenewe ariko ntabwo ngo inyungu tujya twavanyemo yindi bikubye cyane n'imikorere yacu ubu ngubu kwinjira kugira twabigize ibintu bya tekinoloji bibivanaho ya ibihererekane y'amafaranga impapuro ibiti bigatuma nibura usibye ko binongera ubwirinzi bw'indwara zishobora kwandana n'abantu arikobinongera n'imikorere myiza yokwinjiza abantu no kuvuga uburyobw'imikorere ubu harimo n'abant bamaze kwinjiaaaa gutya ku twajya byasaba ko dutegereza niotitanu ukaita uboa raporo ukamenya baje ukabaimodokayago butwo twanashyizeho na sisiteme ya izinjira ntizasohotse kurusha kubona parikingi ya nyirangagurwa ikibazo kimeze gutya uko biri kose twabibonye ko hari ibyiza byinshi byagiye bigaragazwa n'iri muri mpuzamahanga aho kongera ngo habaho n'imbogamizi zimwe mwari munazikomojeho z'ahantu hagutse habazitira ku kuba mwakwakira abantu benshi ariko mwanakoresha iryo koranabuhanga ariko muntu yakwibaza hari izindi mbogamizi mwaba mwaragiye muhura nazo umwaka ku wundi nicyo byagiye bibigisha byatumyeho muhindura n'uburyo bw'imikorere cyangwa se n'imitekerereze muna ngo imbogamizi za mbere zari zijyanye na n'imfarastrakishoni nibyo navugagaho aho wasangaga mbere egisipo igihe ku kugikorara ari ibyumweru bibiri ariko bikajya kugera ku byumweru cya kabiri ubuna n'ubundi bakanasaba tumwongere mwongere tugasanga ntabwo dufite ubushobozi bwo kuba twarenzaho kuko wasangaga ari aho abantu bajya gukorera isuku kugira gute byamaze kurangira navuga ngo byarangiye tunashyiramo ishoramari irindi kugira ngo na ya mibyumweru bitatu ubuna bine byakunda abantu bagikorera ahantu hazima navuga ngo ikintu cyambere cyabayeho nuko zigitangira ari nabwo ngo zageze kandi zgyezmukaiziea igikondo wasangaho zikorerwa hataragenewe ibihakorerwa ubu ngubu nibura nubwo habaye hatoya ariko byingenzi ushaka kubihabona navuga ngo uuko twagena duhura icyoibazobyaenaituma ni ikorwa n'abantu bavuye mu bihugu byo hanze baje akenshi mbere bazaga nyine ayirwanaho akahagera hano waba yego ariko ubu ngubu dufite uburyo buhamye bwo kuba kubatumira kumenya ababitaho kumenya igihe bahagereye kumenya inzego ziri bubafashe dukorana ubu ngubu tuba dufite inzego zose ziri buze kudufasha ku buryo nta kibazo na kimwe ashobora kugira nko kuva yagera yifuza kuza kugira umunsi azatahira uwo akeneye n'umufasha dushobora dufite ibyo dukorana hanyuma twari twarebye umubare mugenekereje w'abazitabira imurikagurisha mpuzamahanga ku nshuro ya makumyabiri na gatanu ariko ku muntu yakwibaza n'utuhe dushya cyangwa ni n'uhe mwihariko akenshi umubare wa makumyabiri na gatanu cyangwa umwaka wa makumyabiri na gatanu wizihizwa ku buryo bw'umwihariko muri iri murikagurisha ni ikihe gishya kirimo navuga ngo icya mbere tunishimira uko nyuma y'imyaka umuntu yavanguye ibiri ikurikiranye turi mu gihe cya korona ikintu cya mbere tunishimira niyo tunagana n'abandi ni uko hari ibyiciro by'abantu ngo bigemerewe kuza bitajyaga biza nk'abana twanakoranye n'abasanzwe banategura abana tuba ahantu hagari harenze aho bari basanzwe bafite ariko noneho bakanazamunamo n'ibishyashya hari ibishyashya bateguye kugira ngo nabo bana bongere bishime bongere bagere hariya n'ababyeyi baze gusura bisanzuye ikindi uko twagerageje gutumira ibihugu bitakundaga kuza ubungubu wenda navuga nka bitatu ubu dufite abantu bazaza kumurika bavuye muri korea y'amajyepfo hari abavuye muri dani marike hari abavuye muri aho dukunda kwita dubayi mu bihugu byunze ubumwe bya barabu ukabona ko uko kugenda hazamo n'abantu bashyashya bazana ibintu bishyashya bikaba byatuma n'umuntu ashobora no kumenya n'uburyo bwo gukora abona n'abashobora gukorana nabo ikindi ni uko ntabwo ngo gishyashya kirimo ni uko n'abari basanzwe banaza mu bikoranire nabo abenshi twagiye tunabasaba kugira ibyo bazana byiza kurusha cyangwa se bishyashya kuko hari igihe hari abantu bagiye baturuka bati ngewewewe hari n'ahantu mbanzirika kurushaho kuba bimeze gutyo na gutyo tubashishikariza kugira ngo babe bazana bishyashya babe bahindura dukeka yuko nibamara kuhagera bizagaragara ko hari impinduka yabaye duteruke ku biciro nimurikagurisha yego ariko mu by'ukuri ritakabaye rikoreshwa nk'ahantu ho kunguka by'ikirenga ahubwo ari aho gutuma abantu babasha kumenya ko hari ibicuruzwa n'ibi bifite aho bibarizwa ni politike y'umwihariko mugenda mukora kugira ngo abantu nibaza muri expo bitandukanye no kujya kugura bisanzwe ahandi bagire amahirwe yo kumurikirwa koko no guhendukirwa muri biriya by'umweru bitatu koko icyo navuga mbere na mbere buriya tunashyiraho n'imbaraga cyane ni uko mu gushishikaza abaza cyane cyane twita ku nganda cyangwa se abakora ibintu ubwabo babandi ku buryo abizana hariya hatari hajyaho yanyongera y’ushaka gushakamo inyungu nk'umucuruzi usanzwe ku buryo niba ukeneye igikoresho iki n'iki uza ukakibonera no ku giciro gishobora kuba kiri munsi y'icyo basanzwe bakiranguriza ko baje muri poromosiyo ariko niba kibonera ku giciro cyo ku ruganda hatari yongeramo ay'amafaranga yo hagati ari nabyo burya wenda ngira inama baza gusura ubu n'ibyo gusura hariya muri expo haba ibyiciro bitandukanye ariko ikintu cya mbere ushaka guhaha mbere na mbere ubanza kureba urimo umurika abyikorera kuko urya aba afite ubushobozi bwo kuba yanagabanya n'ibiciro ariko anafite n'ubushake bwo gukora poromosiyo hari abamurika ibyo batikorera hari igihe ngece ushobora kuba mfite iduka aha n'aha nkaza nka vata sitade kuko ubucuruzi buremewe nkaba nabitanga ariko nawe ntabwo ari bibi ubu ni ikindi nawe tubashishikariza ni ikihe mu yuje kumurika burya ah wenda na nubutumwa ubutumwa n'abazaza kumurika ikintu cya mbere ushobora kubuvana mu imurikagurishwa si amafaranga y'uwo munsi ni umukiriya uhoraho kandi burya nijya abantu aba umukiriya wawe kuko yagize amahirwe yo gufata nawe ngo gutesitinga kuri porodagiti yawe akanatesitinga ku mubano wawe nawe akanaguha na fidibake cyangwa se akakubwira uko bimeze icyo gihe ni cyo kintu aba mbere ubundi tunasabona abantu kurebaho ariko iyo tugize amahirwe tukabona inganda nyinshi abahaha baragira buriya ikizakorere n'uzaza gusura abamaze kubimenyera ubona abantu barimo basohokana ubwoko bw'ibintu ibi n'ibi ukagira ngo barabitangira ubuntu uko haba haje uruganda rubifite bakanamenya n'aho bari muri uko reta yego tugana ku musozi wo mwabikomeje yuko abashoramari cyangwa se abaza kumurika baturutse mu mahanga hari ibi byinshi abanyarwanda babigiyeho birimo n'uburyo bakira abantu ariko ni kenshi uzahura n'umuntu akavuga ati hari igihe ujya kuri sitade y'umunyarwanda ukabona ntago akwite ntakwakire ntakwakirane urugwiro mu masegonda mirongo itatu ibyo bintu nka psf murabibona mubikoraho iki mwabimubibahugurira

wamuha ishusho nziza cyane bikanagwenda ukabashyiramo amafaranga menshi ariko akazajya guhora kwibuka ko wakira abantu neza nicyo kintu cy'ingenzi mubona igihe kigeze yuko mwanagira niba mubasha kujya no mu ma mpuzamahanga yandi ahandi bageze ku cyiciro cyo kubaho ubwo banabuza ngo ntiwemerewe kugurisha ku buryo wagurisha ukabukoza ikosa warenze ku mabwiriza y'ibyumwihigo iri ryacu dufite icyiza ikiza uko kitwa imurikagurishwa ariko nubundi ari amamurikamurika gusa batagurisha nayo agira akamaro ariko akenshi bayategura bareba cyane cyane inganda n'abacuruzi atari kugira ngo n'abantu baze bahure n'amanuza wenda nabwo tuzajya dufite gahunda yo kongera amamurika dukora buri mwaka duteganye kuzagira atatu tugenda tuyongera uko uyongera ushobora no guhitamo za zindi zindi zinategura ku buryo bwihariye murakoze cyane ntabwo umwanya udukundi yereka tubashimire ntagende rwa teonesite mukaba uri umuvugizi muri psf cyangwa se urugaga rw'abikorera mwakoze cyane nawe masantura wakoze cyane kumfasha mu kiganiro burakoze kushimira muba kubimenyera rero ko buri wa kane n'ubundi tuwo dufite n'ikiganiro cy'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro reka tubareke mu gikurikire mwakoze kubana natwe nyuma y'ikiganiro izingiro ry'ubukungu izi gahunda za televiziyo rwanda zirakomeza mukomeze kubana natwe n'ubundi